kuri turagushimiye sinshaka gutwara umwanya wanyu nzi ko mufite umwanya mutoya ndabasaba mwese kuba attentif mugafunga mikro zanyu mugakurikira hanyuma nibiba ngombwa ikindi gihe ntabwo ari ngombwa ko uyu munsi byose birangira ubwo tuzakomeza kugenda tubafasha gusobanukirwa umwanya n'uwanyu padiri. Murakoze ndongera kubasuhuza mu izina rya Kristo umwami. Kuri uyu munsi duhimbazaho Bikira Mariya umwamikazi ngira ngo nkuko yari hagati y'intumwa ku munsi wa Pentecoste nanone n'ubu ngo bari hagati yacu kugira ngo uko yashoboye kwakira impano z'Imana twadufashe kwakira no gusobanukirwa n'ingabire za Roho Mutagatifu. Mwanya mfite ni muto byo koko ndifuza kubinyuramo mu magambo yihuse noneho wenda biri bubyari ibibazo ariko tukaza tuzabireba wenda ubutaha. Uyu munsi tugiye kuganira ku ngabire 3 zihariye, ingabire y'ubuhanuzi noneho tukazihuza n'ingabire y'ijambo ry'ubuhanga n'ijambo ry'ubumenyi. Ijambo ry'ubuhanga n'ijambo ry'ubumenyi. Ndeba muri Bibiliya ntagatifu mu Kinyarwanda nabonye traduction y'uburyo ikoze haro bishobora kuyobya, niyo mpamvu ngira ngo ijambo ry'Imana tugiye gusoma turisome mu Gifaransa muri 1 Corinthiens 12:8-11. Iyo ni ijambo classique ku bijyana n'ingabire. Ku murongo wa 7 amara kutubwira ko ingabire bisobanura impano Imana iha buri wese uburyo bunyuranye mais pour le bien commun kugira ngo akorere kiliziya yose. Guhera ku murongo wa 8 kugeza kuri 11 1 Corinthiens 12:8-11 bakatubwira rero Paul Mutagatifu batubwira muri make ingabire zibanze zikunze kugaragara ariko sizo gusa. Tuzi ko ingabire ari nyinshi n'ubwo bwose wazisanga muri ibi byiciro ngiye nyine gusoma n'amfashe no kubyibukiranyaho. À chacun est donné la manifestation de l'esprit en vue du bien. À celui-ci est donné par l'esprit une parole de sagesse. À un autre, une parole de connaissance. Selon le même esprit, un autre reçoit dans le même esprit un don de foi. Un autre encore, dans l'unique esprit, des dons de guérison. Et un autre est donné d'opérer des miracles. À un autre de prophétiser. À un autre de discerner les inspirations. À l'un de parler diverses langues mystérieuses, à l'autre de les interpréter. Mais celui qui agit en tout cela, c'est l'unique et même esprit. Il distribue ses dons comme il le veut à chacun en particulier. Parole du Seigneur, nous rendons grâce à Dieu. Gérard yatangiye avuga ati abakristo benshi muri Kiliziya Gatolika batinya ingabire ariko no mu yandi madini kino gihe batangiye kwimefiya kubera ko bigenda yibura uvangitiranye, ahandi bigahinduka nk'ubucuruzi, ahandi bigahinduka nko gutera ubwoba no kujijisha, none uko abantu basa nkaho bagenda babyimefiya ibyo bintu by'ingabire. Ariko ngiye simvuga gusa n'ingabire zonyine, muri Uganda n'abantu usanga hari n'abatinya kuba abakristo, abatinya guhura na Kristo, ugasanga umuntu wenda ikimushimisha nuko yaratuja gukomezwa ubundi akiberaho ubuzima busanzwe tuto polisi akajya mu misa ariko Kristo ntayinjire mu buzima bwanjye, akaba ashimishwa wenda n'indirimbo baririmba, agashimishwa n'uburyo abantu bariho ariko bakumva bitamureba. Ntabwo rushobora guhabwa ingabire za Roho Mutagatifu utemeye kuyoborwa mbere na mbere nawe, kandi kuyoborwa no kwakira Nyagasani nk'umugenga akaba n'Imana yawe. Niyo mpamvu rero washoboye kumwakira byanze bikunze amuha n'ingabire ze kugira ngo ashobore no gukorera n'abandi muri kiliziya ye. Ingabire rero ndagira ngo nongere tubyibukiranyeho, twabonye ko tuzisanga spécialement muri 1 Corinthiens 12 no muri Romains 12 n'ubundi tukabisanga muri Ephésiens 4:9-13
no muri ibaruwa ya mbere ya Petero 4:10-11 hose n'ahandi bavuga ingabire zinyuranye. Nkongera kwibutsa ko ari nyinshi, ariko muri rusange zikabumbirwa mu matsinda atatu y'ingenzi. On peut le regrouper en trois groupes ou en trois catégories. Hari ingabire zo guhishurirwa ou les charismes de révélation, hakaba les charismes d'inspiration izo guhumekerwamo n'Imana, et puis les charismes de puissance, ingabire z'imbaraga. Ingabire de révélation nozo dusangamo nyine la parole de connaissance, la parole de science et le discernement, kuko aho ngaho ni Imana iguhishurira ijambo rishobora kuba ari irya connaissance, ni ukuvuga rishobora kuba ari iry'ubumenyi cyangwa rikaba ari irya science, nako rikaba ari parole de sagesse, rishobora ni ijambo ry'ubuhanga. Mu by'ukuri ni ubuhanga, ni c'est la vie pratique, la vie pratique. Ni iki tugomba gukora. Noneho la parole de science ikaba ari la connaissance, nyine kumenya ngo harya ubu ngubu iki Imana dushakaho cyangwa iki birashaka kutubwira iki, ndabigarukaho mu kanya. Parmi les charismes d'inspiration nyine muri ya groupe ya kabiri harimo la prophétie, nayo turi butindeho, donc ubuhanuzi. Hakazamo indimi, la langue et l'interprétation. Noneho les charismes de puissance hazamo kwemera n'imbaraga z'Imana. Hakazamo gukora ibitangaza, hakazamo n'ingabire zinyuranye zijyana no gukiza, nkuko tubyumvise nyine Paul Mutagatifu abitubwira. Noneho rero nagira ngo tugarukire kuri ariko icyo sinibagiwe kubabwira ko igihuza les charismes c'est la charité, ni urukundo, ni alafa ingabire ikabinema ikabimbuto, ni byose, kuko ushobora kugira n'izi ngabire zose nta rukundo, kuko ufite ingabire aba ari igikoresho cya Roho Mutagatifu. Roho ashobora kuwukoresha muri circonstances cyangwa ziriya kubera ko uwo mwanya gukeneye, ariko izo ngabire si ikimenyetso cy'ubutagatifu. Ikimenyetso cy'ubutagatifu ni imbuto wera. Iyo izo ngabire ruzifite ushobora gukoreshwa kubera ko Imana igukeneye, warangara ukaba watagatifuza abandi, wowe ugasigara inyuma. Bweza tubwira nyine mu Evanjiri ya Matayo 24, navuga ngo bazamujya imbere bati ni ukuri twigishe mu izina ryawe, twarasangiye, twavuze mu izina ryawe. Yesu ababwira ati sinigeze mbamenya, nimumve imbere mwankozi z'ibintu. Bango bashoboye kuvuga mu izina rya Yesu, bango barabahanuzi, ariko ntibashoboye gukora icyo babwirizaga abandi gukora. Ni nayo Evanjiri tuzirika uno munsi nyine y'abafarisayi n'abanditsi n'abandi bashobora kuba bavuga gusa, ariko ntibashobore gukora igihuje n'icyo bavuga. Rero tugarutse rero noho tugiye kw'izo ngabire eshatu zacu zatuzinduye uno munsi mu magambo make kandi yihuse. Ubuhanuzi. Ijambo la prophétie biva ku ijambo nabi ry'Igihebureyi bivuga umunwa, la bouche. Noneho le prophète ni umuntu, umunwa we wakozweho n'Imana. Sa bouche a été touchée par Dieu pour qu'il puisse parler au nom de Dieu. Dufate nk'urugero mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 6. Izayi 6 rimwe kugeza ku 10. Hari ahantu muri iryo somo, ntabwo ndi buyasomeye kubera ko mfite umwanya muto, ariko ndajyana nyamamuze kuza kuyazirikana. Muri iryo somo Izayi agira ubwoba, marayika wa Nyagasani bakazana igishirira akakimukubita ku munwa, none akamubwira uturahumana, none ushobora kuvuga. Imana ihita ivuga ati qui enverrai-je? Izayi aravuga ati je suis là, envoie-moi. Donc umuntu we amaze gukorwaho n'Imana, donc aho ingabire yo kuvuga agiye guhanura. Umuhanuzi Yeremiya la même chose, chapitre ya mbere, le prophète Jérémie chapitre 1 4-10. Imana yabakoze ku munwa ikabaha kujya guhanura. Imana yashyize amagambo mu munwa wabo bajya guhanura.
nibwo batubwira ati nuko abumbura umunwa aravuga. Bikira Mariya muri Magnificat Imana amushyira amagambo yo mu munwa, Bikira Mariya abumbura umunwa ajya guhanura. Paul Mutagatifu asa nk'udushishikariza gusaba ingabire y'ubuhanuzi. Kandi koko nibyo. Muri 1 Corinthiens 14 umurongo wa mbere. 1 Corinthiens 14 verset 1, Paul Mutagatifu aratubwira ati mushakishe ingabire zose ariko by'umwihariko iy'ubuhanuzi. Akavuga impamvu rero. Kuki avuga iy'ubuhanuzi? Kubera ko mbere na mbere ubuhanuzi ari nyine ukuvuga, ndabona bari gushaka ijambo ry'Imana, navuze Isaïe chapitre 6 1 à 10, Isaïe 6 1 à 10, aho Imana nyine ikora ku munwa w'umuhanuzi Isaïe. Noneho na Jérémie chapitre 1 4 à 10, Jérémie chapitre 1er 4 à 10. Bose Imana bakora ku munwa, ariko n'abandi bahanuzi bose Imana yashyize amagambo mu munwa wabo kugira ngo bashobore kujya kuyamamaza. Alors, navuga rero ko Paul Mutagatifu adushishikariza twese gusaba ingabire y'ubuhanuzi, kandi birumvikana. Ibyo ngibyo mbabwiye ko muri 1 Corinthiens 14 verset 1er 14 verset 1 aratubwira ati musabe ingabire zose by'umwihariko y'ubuhanuzi. Ati se kubera iki rero? Kubera ko ingabire y'ubuhanuzi ifite mbere na mbere ni ukuvuga nyine mu izina ry'Imana, kuvuga mu izina ry'Imana, ikagira navuga ko ari akamaro ku buryo butatu. C'est un charisme important et qui sera trois choses importantes mu buzima bw'umukristo cyangwa mu buzima bw'ikoraniro. Ibya mbere, c'est un charisme de construction. Il est constructif. Yubaka iteraniro. Niba ubuhanuzi buriho, Imana ifite ukuntu ivuga, noneho abantu bakumva ko iryo teraniro rifite icyo rigomba gukora n'uburyo rigomba kubaho. Ubuhanuzi, nongeye mbibutse ko ni ukuvuga mu izina ry'Imana, ntabwo ari ukuvuga ibizaza, ntabwo ari ukujya gutera ubwoba abantu, ntabwo ari ukuvuga ngo naragusomye ndagushishoza ndakumva, oya, ni ukuvuga mu izina ry'Imana. Impamvu ikaba ya mbere ni ukubaka nyine ikoraniro, la construction. Impamvu ya kabiri ni ugushishikaza, reconforter. Niba abantu bafite ibibazo, intege nke n'iki, bagahabwa ijambo ribashishikaza, ribumvisha ko Imana idashobora kubatererana. Impamvu ya gatatu rero c'est encourager. Niba abantu bakomeye, Imana ibaha ijambo ryo kubankuraje, mukomeze muri uwo murongo kubera ko ari aho ngaho nifuza ko mugana. Izo ngingo eshatu, kubaka, gushishikaza no gukomeza abahagaze, nicyo ubuhanuzi bumara mu makoraniro yacu. Muzanarebe mu Isezerano rya Kera, abahanuzi bamwoherezaga kujya kuburira abantu, kubabwira icyo bagomba gukora kugira ngo umuryango w'Imana ukomere, no kubwira abakomeye ati mukomere, Imana muri kumwe, n'abacitse intege muhaguruke mukomeze kuko Imana turi kumwe. Muri kino gihe turimo twigana igitabo cy'umuhanuzi Ezekiel, birumvikana cyane kuko aho bigeze aha ngaha muri iyi minsi, Ezekiel atangiye ikintu cyo kureconforta. Muhumure nubwo muri mu buhunzi muzasubira iwanyu, muhumure nubwo mufite ibibazo byinshi mwihebye muzazanzamuka. Muribuka Ezekiel 37 ahavuga ya magufa yumiranye, noneho akababwira ati muhumure rwose, ari amagufwa nshobora kuyagiramo ingabo z'igitangaza zishobora kurwana urugamba kandi zikarutsinda. Aho ngaho rero ni mu bijyana n'icyo ubuhanuzi bumaze. Ibintu byose by'iterabwoba, ibintu byose byo kuvuga ngo buriya si uguhanura, ni ubupfumu. No kuvuga ngo ndabona uzamera gutya na kuriya, ibyo byose ni ubupfumu, kandi ijambo ry'Imana rirabikondana. Donc tout ce qui est magie, tout ce qui est divination, c'est condamné par la parole de Dieu. Kuko Yesu aratubwira mu Ivanjiri ya Matayo ati umuruho wa buri munsi uraduhagisha. Donc à chaque jour suffit sa peine. Ibyo ejo n'ejo bundi bireba Imana.
Rero dushobora guteganya nk'abantu twaba tuti bizabe uko ubishaka. Niba hari n'umuntu uje kukubwira amagambo wenda avuga ngo ni ubuhanuzi cyangwa narakwese nagize gute ibyo uvuga uti ono dojezi iyo maledisiyo nyikuyeho. Ono dojezi ayo magambo ndayatsiritse. Ono dojezi ibyo ngibyo bizakuba kunye ntibizambeho. Donc Yezu ntabwo aza kudutera ubwoba buri gihe kuri izi ngingo eshatu: construire, réconforter et puis encourager. 1 Corinthiens 14 verset 1. Ariko simwo kwa Saint Paul gusa. Mu isezerano rya kera ndavuga kuri iyo ngingo yo kuvuga ko Imana yifuza ko twese duhanura. Twese ariko muri igitabo cya le livre des nombres, le nombre chapitre 11 verset 24 et suivant, batubwira le livre des nombres verset 11 verset 24 et suivant, 24 à 30 pratiquement. Niho batubwira hahandi Musa yatumije 72 bagomba guhurira ahantu kugira ngo bakire Roho Mutagatifu, bakire la puissance de Dieu. Noneho babiri muri bo ntibaza, haza 70 bonyine. Haje 70 bonyine, Musa arabasabira bahabwa Roho Mutagatifu temporel umubundi arongera aragenda. Ariko babiri basigaye muri tante, basigaye mu mahema, bo bagumya bahanura kugeza igihe abantu bibajije ibyabayeho. Noneho icyo gihe umwe yaza kubwira Musa ati Musa ubwo ni Yozuwe ati bajya abantu bataje muri twe nabo barimo barahanura isi ibintu n'ibizima. Noneho rero Musa arababwira ati icyampa Imana umuryango w'Imana bose bahinduke abahanuzi. Hari umuntu utafunze mikoro. Icyampa Imana ngo abantu bose bahinduke abahanuzi. Impamvu nyine irumvikana. Ni abantu bose bari kuvuga mu izina ry'Imana, bavuga mu ijambo ry'Imana, cyangwa bose ari konsya ko Imana ibavugiramo, birumvikana nyine ko n'ibyaha bizashira n'ububi buzarangira kuko abantu bose bazumvira Imana. Ubwo buhanuzi rero nakwiye byifuzo bya Musa tubona noneho bihanurwa mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweli umutwe wa 3 rimwe 1-2, Joel 1-2, aho bavuga nyine ko abantu bose aho bukera mu bihe by'imperuka bazabahanuzi. Nibyo dusanga byireyarije rero cyangwa by'imaterialije ku munsi wa Pentecoste muri Actes des Apôtres chapitre 2 17 à 20. Actes chapitre 2 17 à 20. Aho ngaho nyine batubwira uburyo kuri Pentecoste ibyo Musa yifuzaga byo Yoweli yahanuye noneho by'imaterialije, kuko buriya guhera Kristo yapfa akazuka akajya mu ijuru twinjiye mu bihe bya nyuma. Mvuga ngo turi mu bihe bya nyuma, twabigezemo ça fait 2000 ans. Ahubwo nuko abantu benshi batabona ko ari byo turi mu bihe bya nyuma. Niyo mpamvu ari abantu bose basabye guhabwa iyo ngabire kandi bakaba bagomba kwikoresha. Alors ibyo ngibyo mbivuze kugira ngo twumve ko ingabire y'ubuhanuzi ari ngombwa cyane, kandi Yesu nawe arabivuga atubwira ati ikizabemeza ko muri abigishwa banjye babandi muzavuga mu izina ryanjye. Mu Evanjiri ya Mariko 16 17 à 20, muzavuga mu izina ryanjye, muzafata inzoka, bazabahuruza n'icyo batwara, muzavuga mu ndimi zinyuranye. Bavuga ngo ubuhanuzi buri mu biranga ibihe bishya, le temps nouveau. Rero umuntu yavuga gahoro ko muri Bibiliya batubwira abahanuzi bakatubwira n'impano y'ubuhanuzi. Byombi biratandukanye burya. Abahanuzi c'était ministère, le ministère de prophète. Le ministère de prophète hakaba na don de prophétie. Impano y'ubuhanuzi, ingabire y'ubuhanuzi ushobora kuyihabwa utari umuhanuzi. Mbwa ni impano Imana itanga ku kanya kubera ko ikeneye ko iryo jambo rivuga icyo gihe. Noneho le ministère de prophète yo isanzweho. Normalement tout prédicateur devrait aussi être prophète. Mais toute prédication n'est pas une prophétie. Ndagira ngo mbisobanure. Le prédicateur ategura inyigisho ye mbere akayipanga muri cyo n'ijambo ry'Imana yanasenze akayigeza ku bantu bumva yayiteguye.
La prophétie, c'est plutôt spontané, c'est une intuition. Muri icyo gihe Imana ikakubwira ijambo ugomba kuvuga yujuje ziriya trois conditions. Ou construire, réconforter, encourager. Urumva rero ko hano hari igihe predicateri bishobora kuzamo ari kwigisha. Akigisha inyigisho yateguye, ariko Imana ikagenda imwinspira n'ibindi kuko mini prophecy avugiramo. Abandi bagashobora kumva ko hari aho bigeze bigasanga ibihindura ton kubera ko hajemo izindi mbaraga nyine z'Imana. Donc urugero rufatika wenda ushobora kurusanga mu byakozwe n'intumwa, Actes des Apôtres chapitre 21 8 à 22. Chapitre 21 8 à 22. Baratubwira ko uwitwa Filipo yari afite abakobwa bane qui prophétisaient, bari bafite amagambo y'ubuhanuzi bashobora guhanura. Ariko bakongeraho kwitwa Agabus, il était prophète. Agabus était prophète, mais les quatre filles de Philippe prophétisaient. Bari bafite impano yo kuvuga amagambo bahawe n'Imana, ariko byanze bitasobanura ko ari abahanuzi nka ministère institué. Alors ikizerekana rero nyine ko turi muri uwo murongo wa prophétie, nuko tuza ari inspiré par Dieu ako kanya, noneho abandi bakakora discernement ngo barebe ko Imana koko ariyo yavugiye mu buryo buzima bw'abo bantu. Reka nyere gato kuri réforme de prophétie. Forme de prophétie ishobora kuza ari les oracles. Les oracles, oracle ni uvuga ngo ni amagambo y'Imana, nk'uvuga ngo Imana iravuze ngo, Imana iratubwira ngo, cyane cyane muri isezerano rya kera usanga Imana iratubwira ngo, Imana iravuze ngo, ariko no mu isezerano rishya iyo dufashe nka Actes des Apôtres chapitre 13, Imana yahisemo Paulo na Barnaba kugira ngo batume mu butumwa. Iyo ngiyo ni oracle, ni oracles, ni ijambo ry'Imana rimanutse ako kanya riti hagomba gukorwa iki ngiki. Prophétie ishobora kuza ari exhortation. Exhortation kudushishikariza icyo tugomba gukora. Igomba kuza ari n'isengesho, la prière. Tujye nka busome nyinshi zirimo amagambo de prophétie, amagambo agaragaza ko ari Imana ubwayo iri kwivugira. Ahangaha twafata nk'urugero Bikira Mariya ubwe mu Evanjiri ya Luka, donc chapitre 1 46 à 55, aharirimba Magnificat. Magnificat c'est un chant de prophétie. Imana imwinspiriye ayo magambo kugira ngo aririmbe ibisingizo byayo. Alors dufite Cantique de Zacharie, Cantique de Zacharie chapitre n'ubundi Luc chapitre 1 68 à 72. Wanakomeza ukareba Simoni sinako Simeoni yakira umwana Yezu. Zishobora kuba ari aussi des gestes de prophétie. Ahangaha ndabingira gusoma cyane igitabo cy'umuhanuzi Ezekiel, kuko afite beaucoup de signes de prophétie. Ezekiel et Jérémie muri no minsi byo twagiye tubibona cyane. Ishobora kuba ari des visions. Uraba igitabo cy'umuhanuzi Daniel, les visions, kwerekwa. Ngo ni ikiganza cyandika ku rukuta kivuga ngo. Hashobora kuba na prophétie personnelle, donc ibikureba nawe ubwawe ugasema ukavuga uti Imana muri gihe nkora iki, ukomeje ujya Imana ikubwira ngo nuko bigomba kugenda. Alors navuze rero ko ubuhanuzi Paul Mutagatifu budushishikariza. None rero ni gute twahinduka abahanuzi? Nte twahinduka abahanuzi kuko cyangwa twagaragaza ko turi abahanuzi? Hari inzira nyinshi tugomba gukoresha. Iya mbere ni ukwigisha ku buhanuzi nk'uko ndi kubikora, kugira ngo nawe wumve ko nawe ubwo buhanuzi nk'impano atari exclusive, ko nawe Imana ishobora kubukoresha niba uri conscious ko Imana ishobora kubukoresha nyine. Ubundi buryo bwa kabiri ni ugushishikariza abantu kuvuga ijambo icyo bumvise cyangwa se icyo babonye. Kabwira uti n'ayez pas peur, muvuge icyo mwumvise, muvuge icyo mwabonye, muvuge icyo wabwiwe, ko abantu benshi bafite ubwoba ati se Mana iri jambo ryanjemo ndivuge cyangwa sindivuge. Noneho ugashishikariza abantu kubabwira kuvuga icyo bumvise. Ushobora kuteje ijambo rivuga ngo ntimugire ubwoba, rivuga ngo ndi kumwe namwe.
ndabakunda munkurikire. Ibyo byose ni amagambo n'intuition, c'est l'intuition spirituelle. Alors niyo mpamvu nyine kugira ngo wenda umuntu atsinde ikintu cyo kudashobora kuvuga, akenshi mu nzira yo kwitoza ingabire y'ubuhanuzi mukora amagurupe ya 3-4 mugahurira hamwe, noneho mugasenga ku buryo bishobora kwigaragaza ko muri mwe buri wese abwiye icyo yabonye, noneho ukabona biri kubaka umuryango, biri kubaka communauté, biri gushishikaza. Nyuma rero nibwo ukora discernment mukavuga uti ese ni amagambo yavuze yakwiye ku mutima, ni amagambo yaborotse mu mutwe se, cyangwa ni amagambo y'ubuhanuzi. Nabyo ibyo ni ibintu bijyana discernment. Discernment nyine iza muri uwo murongo kuvuga ngo turebe niba wenda ari kuko ushobora kuba warafashe amajambo yo muri Bibiliya mu mutwe. Kuba waraborotse verso muri Bibiliya ntibisobanura ko uri guhanura. Oya, ubuhanuzi deja bwaratanzwe n'Imana mu ijambo ryayo. Ariko noneho niba Imana ikubwiye ngo ukora uvuga iki, nibwo winjira mu murongo w'ubuhanuzi, kuko nicyo nyine uba ugomba gutangaza. Alors ikindi rero ni ukudasuzugura Roho Mutagatifu. Muri 1 Thessaloniciens 5:19-22 baratubwira ngo n'éteignez pas l'esprit de Dieu, ntimugacecekeshe Roho Mutagatifu. Ariko noneho ngo mudiserine ibintu byose, uwo n'umurimo w'abayobozi bagomba nyine kudiserena n'ibizo ngabire zose zikomoka kuri Roho Mutagatifu. Mukanya nandi kuvuga ko ubuhanuzi atari ijambo wafashe mu mutwe, ubuhanuzi atari ikintu byanze bikunze wenda kivuga ibizaza, ubuhanuzi ntabwo ari inyigisho zose, ubuhanuzi kwa plutôt spontané. Et puis ubuhanuzi nta nubwo byanze bikunze buza nk'ikintu cyo kutubwira byanze bikunze bigomba gukorwa, bushobora no kuza ahubwo noneho mu murongo wo kutugorora, wo kudufasha kugororokera Imana. Ubu navuga rero ko ijambo ryose rivuzwe mu makoraniro yacu ntabwo byanze bikunze riba ari ubuhanuzi. Twabibonye dusomera ijambo ry'Imana twatangiriyeho, batwiye ko hari n'amajambo ashobora kuba ari parole de sagesse ou parole de connaissance ou parole de science. Ariko uko mubyumva biri gukorana n'ubuhanuzi, kuko hose n'Imana iri kuvuga, hose n'Imana ivuga ikubwira. Ariko niba Paul Mutagatifu bitandukanya muri karisima duha, nuko nyine même du point de vue pratique ubwabyo bitandukanye. Alors noneho se sagesse na connaissance bitandukaniye. Ikintu cyitwa la sagesse muri Bibiliya, c'est le savoir vivre. Sagesse ni le savoir vivre. Alors ikintu gikomeye muri izi karisime zombi ni ijambo parole. Donc twibuke ko parole ari Yezu Kristo ubwe, twibuke ko parole ari ijambo ry'Imana. Muri bukitabo cy'umuhanuzi Isaïe 55 atubwira ngo ijambo ryanjye ntishobora kuva mu ijuru ngo rize munsi ibure gukora icyo rigiye gukora. Paul Mutagatifu kuba atinya kuvuga ngo atinda ku ijambo ngo parole de sagesse, parole de connaissance, no tubwira ngo c'est la parole de Dieu, ni Imana igiye kutwibwirira. Natwe twumve ko niba hari ubuhanuzi buje nk'ijambo de sagesse de connaissance, biradusaba rero gukora attention, tukavuga uti rifite ububasha bw'Imana, mureke turitege amatwi. Reka rero la parole de sagesse ndabivuga mu magambo yihuse kandi wenda yoroshye. Parole de sagesse mbuze ko la vie pratique, donc le savoir vivre. Parole de sagesse, ça répond à la demande qui se dit que devons-nous faire? C'est ça c'est la parole de sagesse. Twakora iki muri situation niyi? Twakora iki? Que devons-nous faire? Donc ça nous renvoie à la vie pratique, Muri Bibiliya turabisanga ahantu henshi,
parole de sagesse mu gitabo cy'intangiriro ngiye kubaha les versions en vrac ubwo nimushobora kuzandika muzandike. Abraham muri Genèse chapitre 12 1 à 4 12 1 à 4 Imana iramubwira ngo Aburahamu haguruka ugende uve mu muryango wawe, uve mu nzu yawe, uve mu gihugu cyawe, nzakujyana aho nshaka. Ça c'est la sagesse, c'est la pratique. Nta nubwo aramenye ikimutwaye, ubwo niyo ni connaissance nyine. Ça c'est notre aspect, ariko la pratique ni uguhaguruka. Exode chapitre 3 verset 10 Imana ibwira Musa, maintenant va, genda, je t'envoie chez Pharaon, ujye gukora iki n'iki. Iyo ujye gukora iki n'iki bamusobanurira icyo agiye gukora, aho ngaho bigeze muri connaissance, amenye icyo agomba gukora. Évidemment, nous avons la Vierge Marie avec l'ange. Bien byo mushobora kuza kwikoramo umwitozo uryoshye cyane nyuma, utandukanya sagesse na connaissance. C'est un bel exercice. Alors, murabona Bikira Maria ngo l'ange lui dit, tu vas concevoir. Icyo ugiye kuba cyo niki ngiki, wigira ubwoba, ugiye kubyara umwana, uyu ni nyina w'Imana. Urabona rero Zakariya na Imana mubonekera muri temple cyangwa Simeoni, bose bafite ukuntu bavuga ngo genda ukora iki. Alors Yosefu mutagatifu, parole de sagesse zamujeho kenshi cyane. Witinya gufata umugore wawe Mariya, fata umwana na nyina muhungire mu Misiri. Ayo ni amagambo de sagesse. Uko mubibona rero, c'est plutôt fréquent kuruta uko tubitekereza. Ubwo sinajya kuri Pentecote wari umutatu babwiraga abantu icyo bagomba gukora. C'est très très fréquent kuruta uko tubitekereza, kuko byigaragaza mu nce nyinshi cyane. Noneho no mu buzima busanzwe rega, mu buzima busanzwe parole de connaissance, abantu bakorana mu iteraniro, Imana ikababwira. Dufate nk'urugero, abantu bari mu iteraniro basenze, babiyirije, basabye, bagize bate, ariko ntibari kubona igisubizo cy'ibibazo wenda umuvandimwe afite. Bwo kuvuga ngo uyu muntu akeneye gusurwa, mukamugira inama, mumwohereza abantu babiri bo kumugira inama. Ubihawe akabivuga, we nta nubwo bazi ko ari parole de sagesse ahawe. Ariko iyo babikoze bikera imbuto z'ibyo bavuze, nibwo uhita uvuga uti burya Imana yari yatubwiye à partir des paroles de sagesse. Iyo charisme rero imaze iki? Iyo charisme de sagesse imaze iki? Icya mbere ni ukudufasha gukura muri confiance en Dieu. Donc Imana itwumisha rya jambo Yesu atubwira ati, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin des temps. Donc Matthieu 28 verset 18, je suis avec vous jusqu'à la fin des temps. Donc iyo ijambo ry'Imana urihawe kibyo ugomba gukora, ukabikora, ukabona bihuye n'icyo Imana yakubwira, uravuga uti wow, burya kuko Imana ibyivuze irabikora. Abona Mutagatifu Francisco wasize, kuko Imana yamubwiriye mu nzozi, nk'ibigene twavuga mu kanya bya Yosefu mutagatifu. Mu nzozi Imana iri kumubwira ngo haguruka ujye kubaka kiliziya yanjye iri guhirima. Saint François agira ngo kubaka kiliziya Saint Damien yari mu mujyi nyine hariya wa Asize. Afata abasore mu gitondo yatangira kubaka kiliziya iri guhirima. Yongera kurota ati no, ntabwo ari iyo ngiyo, njya kubaka kiliziya yanjye muri rusange iri guhirima. Uwo ni Saint François. Nibwo yafashe urugendo na bagenzi be bajya i Roma kubwira papa ko babona hari ikigomba gukorwa. Mu rundi ruhande, ubwo niho ngiye kugera kuri parole de science cyangwa de connaissance. Mu rundi ruhande, Papa Innocent III arabirukana d'abord, nako ntibanamugezeho, birukanwe n'abakardinali n'abandi bari muri Vatikani. Ariko Papa iryo joro arota, ça c'est la science ou la connaissance, arota hari abantu b'abasore bari kubaka kiliziya Sainte Marie Majeure y'i Roma, kandi abona ukuntu bambaye n'uburyo basa. C'était tellement précis que bahise bagenda bajya kureba uko yahise abatumiza ati mubwira abo bantu bazi tubonane.
ubona ngo Imana ifite ukuntu yakoze mu mpande zombi, ikora kuri Saint François mu nzozi z'ikigomba gukorwa, ikora kuri Papa kugira ngo amenye ko hari ubutumwa ari gutumwaho n'abo bantu. Icyo ni icyambere, kudufasha gukura mu kwemera, noneho kumenya ugushaka kw'Imana kuri twe, no kuri community, no kumenya n'ibishishikaza abantu, kumenya n'ibishishikaza abantu, ukabona n'uburyo Imana ikora, kubona uburyo Imana ikora muri iyi si ni igitangaza. Imana rero izakoresha uburyo bw'inako le Saint Esprit, Dieu le Saint Esprit izakoresha uburyo bwinshi. Bishobora kuba ari mu ijwi ryumvikana, ni voix audible, ukumva Imana ikubwira. Bishobora kuba ari mu nzozi zo kumaze kubivuga, bishobora kuba ari ni vision, nubwo ugasa nk'ubonekerwa, bishobora kuba ari un ange uzakubwira icyo ari cyo. Bishobora kuba n'uburyo wenda bwo mu ndimi ushobora kumvira muri interpretation yazo. Bishobora kuba ari les images, amashusho Imana ikwereka. Bishobora kuba ari ijambo. Ishobora kuba ari ni prophecy, byanavuze mu kandi kanya. Nyeze nuko bari ibintu cyitwa renvoi à l'aspect pratique de la chose. Kugira rero ngo ubone iyo ngabire cyane cyane ya parole de sagesse, icyambere no kugira une vie de prière continue, d'abord gutega amatwi, gutega amatwi, ukagira position d'écoute nka Bikira Mariya, ukagira ukwemera, kwemera ko Imana ishobora kugukoresha, Imana ishobora kukuvugiramo ukabwira ikigomba gukorwa. Ugomba iyi karisime ijyana cyane cyane no gusabira abarwayi, kuko ushobora no kumenya kuri uyu muntu dukora iki, uyu muntu akeneye iki. Nicyo gihe rero no kuvuga ngo bizamo ikintu cya compassion, bidufasha gushakisha ugushaka kw'Imana. Tugomba rero gusaba n'iyo ngabiri kugira ngo tumenye qu'est-ce qu'il faut faire. Icyo gikunze kubura muri communauté kenshi, abantu benshi babaho wenda bashobora gukoreshwa n'Imana, no kubera ko banze kuyirekurira, bariho ari des consommateurs, donc bakira iby'abandi gusa, ariko ntibatega amatwi umuntu nabo bashobore kubitanga. Ngira ngo niyo kintu cya mbere tugomba kwiga iyo dusengana hamwe n'abandi, kwiga kuvuga ngo ngiye gutega amatwi, ahaye nanjye Imana yangira igikoresho, kandi icyo mpabwa ndakivuga. Alors mu rundi ruhande cyangwa se au même moment, niho hazamo icyo twise charisme de science, ou charisme de connaissance, ou parole de connaissance, ou charisme de révélation concrète, ni ijambo noneho ry'ubumenyi. Alors mu gihe charisme de sagesse, ça répondait à la demande que devons-nous faire. Charisme de science, ça répond à la question qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Quel est le problème? Ndavuga uti bimeze biti. Ngiye nimwe muri charisme zikunze kubaho cyane. Wenda mugasenga ariko ntimwumve kuki hari blocage, kuki ibintu turi gusabira bitari kurangira. Kuki uyu muntu atubwira ibibazo afite n'imitwaro afite ko tukabisaba ntibirangire, ikibazo nticyaba kiri ahandi. Noneho mu gutega amatwi Imana ikabwira uti no, nege muri gusabira ko umuntu afite amashitani, kandi nyamara ikibazo cy'uko aba abandonné par ses parents. C'est l'abandon. Cyo gihe isengesho nta uryo orienta différemment. Ni impamvu imwe nyine bituma amasengesho adasubizwa, nuko ushobora gusaba ikitari cyo, cyangwa yawe kwigusaba ikiri cyo, icyo gihe nyine nibwo ushobora no kugera ku gisubizo cy'ukuri. Iyi charisme ni ingenzi cyane muri surtout pour les guérisons intérieures, mu gukira muri roho, kubera ko akenshi ibintu by'ibikomere il faut que Dieu le dévoile. Muri psychologie isanzwe bashobora kwakompanya umuntu bakavumbura ibikomere bye, ndetse kubera nabo kanabyivugira n'icyo bakoresha méthode zishoboka, les hypnoses et tout le reste. Et puis après, qu'est-ce qu'on fait avec ces miracles, ces blessures? Par contre, dans l'Esprit Saint, nta na méthode nyinshi bisaba gutega amatwi, Roho Mutagatifu akaba ari ubirevera ubwe automatiquement, akerekana igikomere cye, akerekana ikibazo aho giherereye. Noneho cette parole de science ikaza vraiment hari une intuition. Iyi nayo rero c'est très répandu kurusha uko tubitekereza. Très répandu kurusha uko tubitekereza. Dufate nk'urugero,
mu ikoraniro ryo gusenga abantu bagasenga bajya kumva ukuntu indirimbo ikuzamutse mu mutima uvuga ngo je dois chanter aka kanya indirimbo ukayitera wajya kumva itanze amahoro mu bandi kumva itanze n'ibyishimo bati iyi ndirimbo ni inspire. Hari indirimbo ushobora kuvuga uti ngiye kugategura rwose ninjya ahantu niko turirimbe mu iterano ryo gusenga ukayitegura wahagera wayitera wibwira ko abantu bose bari buve hasi wenda kubera ko ari indirimbo populaire abantu bose baririmba je kumva la réponse n'est pas ce qui était attendu. Qu'est-ce qui se passe? Non, tu vas forcer. Ntabwo ari indirimbo Roho Mutagatifu yahumekeye mu ikoraniro rye ahubwo ni indirimbo wowe ubwawe wishakiye aho kugira ngo utege amatwi Roho Mutagatifu. Hari ukuntu mbere ushobora kumenya ibigiye kuba ninde ugiye gufata ijambo ukumvura bibwiwe cyangwa abantu bakaba bari gusenga bati twicare hamwe dusenge quel est le thème à traiter tuzaganira ku cy'ubutaha tuzavuga ku ki abantu bagasenga neza gusenga ati genda umva tugomba kuganira ku mpuhwe z'Imana n'urugero none ugasanga n'undi nawe arakonfirime wenda hakaba n'uwahawe ijambo ryo muri Bibiliya de connaissance rihuye n'uwo murongo nyine cyangwa n'uwo magambo umuntu amaze kuvuga. Uzabona ko mu buzima bwacu rwose ni ibintu presque ordinaire biri mu nzira yo gusenga. Le charisme de sagesse de connaissance de sagesse ni presque ordinaire quoi. Ashobora kubona iki ni parole de guérison ou de libération, passage de l'écriture sainte. Igihe wenda mushobora no guhabwa mukavuga muti okay twe turumva tugomba gukora isengesho iminsi yiniye. Okay, none uko ubona abantu bose na enthusiast bose barabyishimiye iyo babyishimiye byo ko Roho Mutagatifu ahari. Ishobora kuba n'intuition y'ingi isanzwe anibuka Saint Antoine de Padoue ngo wera aho kutuvumburira ngo ibyatakaye ubundi ntabwo ari cyo mu by'ukora byonyine kuko yafite n'ingabire yo kwigisha no gukora ibitangaza bindi binyuranye, ariko tumuzi ko iyo watakaje ikintu cyangwa wakibuze uravuga uti Saint Antoine de Padoue aide-moi, kumva umutima ukubwira utishakira muri kariya kabati niho biri wahajya ugasanga niho biri. Iyo ngiyo nayo ni connaissance n'ubumenyi. Ishobora kuyibona pour intercéder pour les autres, niki ngomba gusabira abandi. Ibyo byose n'ubumenyi. Alors ahangaha nitwe tugomba nyine gutega amatwi icyo Roho Mutagatifu atubwira. Niyo mpamvu ngira ngo numva ko buri karisimu kwawe yagombye gufata n'uringisho y'amasaha nk'abiri cyangwa 3, nayo ko nukubaha l'essentiel kugira ngo tubigumane. Ingero zifatika nizihe? Misezerano rishya hari ingero zifatika. Urwa mbere misezerano rishya dushobora kubona ni uburyo Bikira Mariya yamenye ko amugendereye ari Gabriel, Archange Gabriel, ntabwo yigeze amubwira uwo ari we. Rero twe tubisoma nkaho ari naturel. Archange Gabriel fut envoyé ngo dans une ville ngo ibiki ngo la jeune fille s'appelle Marie. OK, hano yabwiwe n'iki se ko ari Gabriel? Une intuition de connaissance. Ariko Bikira Mariya abwiwe na marayika nyine ko azatwara umwana w'Imana, aho ngaho hajemo charisme donc pratique donc de sagesse, ariko anamenye par la même intuition ko Elisabeth atwite. Ero ni charisme noneho nyine de connaissance, abimenye agiye amusanga nk'ikimenyetso, ariko yabibwiwe na wa wundi we yabonye ko Archange Gabriel. Elisabeth nawe ageze kwa Bikira Mariya niwe wavuze mbere na mbere ko Bikira Mariya abaye nyina w'Imana, ko atwite umwana w'Imana. Ngibyo ntabwo Bikira Mariya yigeze abivuga, pas du tout. Uzabona ko mu buzima bwacu bwa buri munsi izo ngabire iyo ubimenyereye c'est très spontané automatique, ariko ni byiza nyine kugira cette experience, ni byiza kugira iyo intuition ku buryo umuntu akuza imbere wenda muri afite cyangwa kukubwira mwatangira gusenga cyangwa mu gihe ari kwikubura ugasaba Imana uti Imana ingabire y'ubumenyi, ingabire y'ubuhanga muri situation, ndamubwira iki, ndakusubiza iki, ndakora iki, bikaba ibintu spontané naturel. None ukiro tuburi ukoresha za charisme zombi ku buryo rwose bwihuse. Turabona Yosefu yabwiriwe mu nzozi nyine agomba guhunga akava agategura umwana bagahungira mu Misiri.
kubera ko hari umugambi wa sekibi wo kwica wa mwana. No mu buzima bwacu bwa buri munsi na kino gihe izi ngabire hari ukuntu zishobora kwikora no mu buzima bwawe. Ahubwo ikibazo ni twebwe tudakunda kumvira ijwi ry'Imana. Imana yakubwira nk'umuzozi kigomba gukorwa, noneho bwacya mu gitondo ntugikore kandi wabibwiwe. Icyo ngicyo ni ubushize nagomba gusoma misa kuri nako narahagaritse gusoma misa kuri Facebook live, noneho nijoro ndota ngo ndi gusomera misa abantu kuri Facebook live. Ndabyuka mfungura computer isaha igeze ntangira misa, bien aho kanya hiburansha abantu 45. Ukuvuga ngo aho bantu ntaho twari twavuganye, ariko Imana yambiriye mu nzozi ko nifungura computer ngasoma misa hari abantu bakeneye gukomeza kumva misa kuri Zoom nako kuri Facebook live. Ibyo ngibyo ni uburyo pratique ingero twabona nyinshi nuko ndi kubivuga nihuta, ariko nawe aho uri utangire ibibaze, utangire ubizirikaneho uburyo nyine roho w'Imana ashobora kubukoresha. Navuga rero ko izo ngabire zombi zirakorana, kuko akenshi Imana ishobora kurebera ubumuga bw'umuntu, indwara y'umuntu, impamvu afite igikomere iki n'iki, none ikerekana n'uburyo kigomba gukira. Urumva ngo ni pratique nibyo kigomba gukira. Dore Imana yerekanye ko umuntu wenda afite ibikomere byo mu bwana bwe, none abantu basenga ati mumubwire ababarire nyina. Ok, ça c'est le charisme de connaissance, de sagesse. Hagomba gukorwa iki kugira ngo iki gikomere iki n'iki kirangire. Alors kuko ndimbyo navuga nyina kenshi ngabire zombi zirajyana. Ngira ngo mbaho umwitozo muza gukora, buri wese ashobora kuza gufata umwanya azirikane amajambo y'Imana ngiye kubaha. Noneho wicare wowe ubwawe uvuge uti iyi ni charisme de connaissance, iyi ni charisme de science, cyangwa se iyi ni profession ordinaire. Nuvuga ngo nukuvuga mu ijwi ry'Imana. Ariko akenshi zo uko nabibabwiye uko ari eshatu zifite ahantu zihuriza. Muze gufata Actes des Apôtres chapitre 9 1 à 20. Actes des Apôtres 9 1 à 20. Noneho iryo jambo ry'Imana urisome ushobore kwidentifia wenda hamwe n'umuvandimwe, wenda hamwe n'abandi bantu muri sangire même de loin, ushobore gukora umwitozo w'identifie charisme de connaissance na charisme de sagesse. Ushobora kuzibona muri iryo jambo ry'Imana. Ahandi bien sûr maze kubabwira ni muri Bikira Maria nyine, Luc chapitre 1 26 à 38. Chapitre Luc 1 26 à 38, naho hazamo izo charisme zombi de connaissance ou de sagesse. Et puis en Actes des Apôtres ni isomo riryoshye cyane, chapitre 10, kuko ni kwa Corneille, igihe Lange yari envoyé par chez Corneille kugira ngo Petero ashobore kumubatiza we n'umuryango we wose. Hazamo aho Petero ahabwa parole de sagesse, Corneille nawe akafite yahawe, noneho bakagenda n'abantu bakagira ndi bahabwa bari kwa Corneille. Donc ni aho ni Actes chapitre 10 et à 23. Alors pour faire bref, ingabire y'ingenzi izibumba zose ni urukundo. Ingabire twomba gusaba ubudatuza niyo kuvuga mu ijambo, kuvuga mu ijwi ry'Imana, ariyo nyine twise ingabire y'ubuhanuzi. Donc kuvuga umunwa wacu tukawugira igikoresho cy'Imana, akaba ari idukoresha. Noneho muri uko umunwa wacu tugiye igikoresho cy'Imana, Imana akaba ari idukoresha, ishobora kuduha ijambo ry'ubumenyi, bago kumenya impamvu itera ibi cyangwa biriya, cyangwa ikaduha ijambo ry'ubuhanga ritubwira ngo pratiquement ni iki ngomba gukora kugira ngo ninjire mu murongo w'icyo Imana ishaka kuri nge, kuri communauté cyangwa se kuri kiliziya yose. Imana yakoresha uburyo bwinshi. Icyo dusabwa ngewe nawe ni ugutega amatwi, kugira umwanya wo gusenga no gukura mu rukundo rwa kivandimwe ko mu communauté. Aho ngaho nizo ngabo zigenda zigaragariza. Umwitozo wa nyuma muri bukore kuko ngiye kugenda, ni ukureba mu buzima bwawe cyangwa mu buzima bw'ikoraniro ryanyu, abari mu makoraniro yo gusenga, ni ryari ayo magambo y'ubuhanuzi, ayo magambo y'ubuhanga, ayo magambo y'ubwenge yagiye yigaragaza mu mibereho ya groupe yawe no mu mibereho y'ubuzima bwawe. Kugira ngo mubiganireho, mubizirikaneho,
noneho wenda ubutaha dushobora kuzareba reaction zarabaye n'ibibazo bizaba byavutse no tukazakwanyuzwa wenda gusubiza ibyo bibazo bishobora kuba bihuje n'uno munsi. Ubundi ngira ngo mbasezereho mbasabe n'umugisha w'Imana kubera ko mu kanya gato ngiye kujya muri paruwasi nifiteyo funérailles mu kanya nendangije ndi hano, ubwo rero niyo mpamvu malheureusement ndafite igihe cyinshi. Mbasubire mu maverse niyo bari kunsaba. Actes des Apôtres chapitre 9, Actes des Apôtres 9 1 à 20, et puis Luc chapitre 1 26 à 38, Luc chapitre 1 26 à 38, et puis Actes 10 1 à 23. Ibyo murabizirikanaho noneho buri wese agenda avumbura mu bishoboka uko ashobora kubona parole de connaissance et puis parole de sagesse. Imana iribaho umugisha, mukomeze mubiganireho cyane. Mwadusabira umugisha, sabira umugisha abateraniye hano cyane cyane mukadukorera n'isengesho ngo izo ngabire abari hano ntibabyumve gusa ahubwo bazakire, twemere korohera roho w'Imana adukoreshe arareba ibikenewe muri kiliziya no mu isi ya none, kandi izo ngabire yarazigabye. Nimudusabire kugira ngo ububasha bw'Imana bari hano bakire, habonekemo abakira izo ngabire, n'abasanzwe bazikoresha barusheho, ariko n'abandi Imana ibona ko zaba ingirakamaro, kwakire roho w'Imana tumworohera dukoreshe muri kiliziya ye. Roho w'Imana niwe Nyagasani utanga ubugingo, twaguhawe na Kristo ari ku musaraba, aho hakubigishwa be aho amariye kuzuka mu bapfuye, ababwira ati mbahaye Roho Mutagatifu mugira amahoro mu mitima yanyu. Uwo Roho w'Imana ayoboye kiliziya yawe imyaka imaze gusaga 2000. Turagusaba rero ngo n'uyu munsi mu gihe turimo udukorere Pentecost nshya, buri wese muri twe ashobore kwemera kuba igikoresho cyawe, kwemera kuba igikoresho cy'ubuntu bwawe, kwemera igikoresho cy'imbaraga zawe. Buri wese muri twe umuha ingabire yo kumenya gusenga kugira ngo ashobore kuvuga ibikomotse ku ijambo azaba abwiwe n'Imana Data na Mwana ku bwa Roho Mutagatifu. Roho w'Imana kandi turagusaba ngo uhe buri wese mu bateraniye hano n'abandi bose kugira ingabire yo gutega amatwi nka Bikira Mariya, ashobore kumva uburyo udukoresha. Roho w'Imana turagusaba ngo buri wese mu bateraniye hano kimwe n'abandi bose udukingurire imitima, aho kwima amatwi ahubwo turushaho gutega amatwi no kukumva, twemere tubeho ku bikoresho byawe. Niwe washatse ko abantu bahinduka intumwa muri iyi si, kora ku buryo ubutumwa bukomeza kugirishira cyane cyane by'umwihariko abana bari kuri uru rubuga n'abandi bose bazumva ijambo ryawe. Ibyo abantu batashoboye kumva muri iyi nyigisho wogumye kubibumvisha ukoresheje nyine bwa buhanga bwawe budasanzwe ukoresha, ukaduha ubuhanga, ukaduha ubumenyi, ukaduhanurira, ukatwigisha, ukatuyobora. Ubwo ndagusanga ibaba ryawe wirambike kuri buri wese, maze ahabwe umugisha ubw'izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amen. Ndabifuriza rero gukomeza kubizirikanaho, wenda no kubiganiraho mu gihe mufite, kuko ni byiza ko mubiganiraho. Nyagasana bakomeze umugisha we, ngewe ndagiye. Amen. Murakoze cyane, ndumva mwamfasha tugashimira Imana Roho Mutagatifu muri padiri watugendereye, mukantiza amashyi n'impundu bikamuherekeza, tugashimira Imana.
murakoze padiri Murakoze cyane padiri, Imana ikumugisha. Imana ibaherekeze Murakoze. murakoze padiri murakoze Murakoze. murakoze cyane kuba ingirakamaro, ariko hari ahantu iryo jambo ry'ubuhanga ushobora kurihabwa ugakiranura impaka abantu bafite, hari ahantu ushobora guhabwa ubushishozi ukagira inama umuntu, inama nziza, hari ibyo Roho Mutagatifu azageza akababwira muryamye, ukarota ikintu ugasaba, ndetse tuzanagira n'umwanya wo gusobanurirwa uko umuntu ashobora gusobanura inzozi, discernement ku bijyanye na rêve ou songe. Imana ishobora kuza ikakuvugisha ikakwereka sene y'ikintu runaka. Ntabwo nshidikanya ko Imana igiye kubakoresha ibikomeye, Imana irashaka kubakoresha ibidasanzwe, Imana irashaka kubaha ingabire zayo mu buryo muziyisaba, yo ikurikije ibyo ibona bikenewe. Nimworohere Imana, dusaba ingabire yo kwemera gupfa muri twe, muri ranswa, gupfa mu ko dushaka kumera, uko dushaka kumva ibintu, uko dushaka kugenza, uko dushaka kwitwara. Imana ifite byinshi cyane ibona abantu bakeneye, kandi abakozi, abasaruzi, abemera kuyumvira ni bake cyane. Mureke rero kwa kundi dusanzwe tuvuga ngo izi ngabire kanaka agira ingabire runaka, yahawe ingabire, buri muntu wese ahinduka umunyempano, devenir un don. Buri wese ni impano y'Imana, buri wese ni ingabire y'Imana. Kandi ikindi nagira ngo mbasabe, nagira ngo mbabwire ko formation y'ubutaha, nagira ngo mbaze abantu bari muri coordination, ubusanzwe formation iba ku wa gatandatu w'icyumweru cya kangahe? Icyumweru cya kabiri. Icyumweru cya kabiri rero cy'ubutaha ni ryari? Akagenda afite urupapuro n'ikaramu na jenda. Allo? Muzimije abandi bantu s'il murakoze cyane, mwihangane tuve hano dufite information zimwe. Kwa gatandatu w'icyumweru cya kabiri niho tuzagira formation, hazaba ari tariki zingahe? Oya, ni icyumweru cya gatatu. Ku icyumweru cya kabiri dufite isengesho ryo gukira. Yego. Le 19 niho hari formation. Nagira ngo twumvikane bavandimwe, kwa gatandatu w'icyumweru cya kabiri, no kuvuga ku itariki ya kuri 12 hari isengesho ryo gusabira abarwayi, prière de guérison, prière de libération. Nagira ngo rwose nifuze ko iryo sengesho tuzarizamo, ariko tuzagire n'umwanya wo kujya tugira uko abantu bafite ingabire, ari uguhanura, ari les paroles de connaissance, ari les paroles de sagesse, bakira ubutumwa Imana ibanyuzaho ngo bugere ku bandi. Nyagasani atwagure, Nyagasani atugire benshi, kubera abamukeneye, kubera ibibazo abantu bafite bashaka gusobanukirwa, kubera abantu bari mu guhuzagurika, haboneke abatwara urumuri rw'Imana kugira ngo barushyire ku gitereko abantu basobanukirwe. Kwa gatandatu rero w'icyumweru cya kabiri tuzagira prière de guérison et de libération, nk'uko twabivuze 9 jours avant le jour même. Tuzatangira noveni, bazabishyira ku mbuga zanyu. Veni kugira ngo dusenge twinjira muri icyo gihe cy'Imana, muri ibi bihe dusaba ko Nyagasani agaragaza ibimenyetso n'ibitangaza by'izina rye ku bantu b'amahanga yose. Hanyuma ku wa gatandatu w'icyumweru cya gatatu ni rencontre y'amanoyo, ni iyi formation rero izakomeza.
ni ukuvuga hazaba ari itariki ya Le 19 septembre. le 19 septembre mubimenye. Le 12 ni prière, le 19 ni formation. Tuzakomeza rero kwinjira muri izi ngabire. Niyo mpamvu nagira ngo mbabaze abafite ibibazo mufite mubyandike, mudashoboye kubaza. Hanyuma uwo munsi tuzagira iyi deuxième partie ku bijyanye n'izi ngabire. Ibibazo mufite mubibaze, tuzabihe padiri imbere azaze uwo munsi afite ibibazo dushobora kubaza, dushobora gusobanukirwa. Mubinyuze rero ku badministrateri b'imbuga zanyu. Hanyuma ibibazo mwagize muri iyi nyigisho cyangwa se ibindi mushaka gusobanukirwa bizagarukwaho. Hanyuma ikindi nuko mbasabye ko muri za groupe dufite Yezu Mutabazi, Yezu Mukiza n'Umurengezi, hazabeho groupe de partage yo gusangira kuri iyi nyigisho. Hazabeho umunsi wa groupe de partage. Abantu mu minsi musanzwe mugira yo gusenga, buri groupe izabyorganiza. Murimo muranyumva abazishinzwe bari muri za Noyo, kugira ngo mbere y'iyo tariki kugera muzabe mwarakoze partage. Hanyuma nyuma yaho bibazo bizavamo tuzabyoherereza padiri uwo munsi, kugira ngo tuzinjire kurushaho muri izo ngabire. Kandi tuzaba twaranagerageje kuzexerisa muri prière de guérison dufite le 12, ndetse no muri za groupe de prière. N'hésitez pas yo kwikingura kugira ngo mugerageze izo ngabire mwahawe, kugira ngo Imana ihe she izina ryayo ikuzo n'icyubahiro ku bantu bayigana, abantu iteka ryose bahure n'Imana mu masengesho yacu. Ndumva ari ayo matangazo. Niba hari irindi ryihutirwa bari abo turi muri coordination hamwe banyibutsa. Numva niba nta rindi tangazo nibukiranye ubwo twibukiranye ubwo rero ko twese twashimira Imana. Nagira ngo mbasabe gato twipresente ibihugu. Niwumva igihugu cyawe waturutsemo kivuzwe, si ngombwa kugisubiramo, ariko tugiye gukora presente twari turi kumwe, kugira ngo dushimire Imana, hanyuma twakirane, ubundi dusoze mu kanya twongera gusaba kwakira Roho Mutagatifu. Rema turasoza n'indirimbo ya Roho Mutagatifu, hanyuma twongere rwose badushakire ya ndirimbo iza gutuma abantu bose basenga, bongere bahamagare uyu mwuka w'Imana bagumemo, uwo mwuka w'ubuhanuzi, uwo mwuka w'ubuhanga bw'Imana, uwo mwuka w'ubushishozi bw'Imana, uwo mwuka w'ubumenyi ugume muri mwebwe, kandi Imana izatangire ibimenyetso byayo mu mateka y'ubuzima bwawe. Imana ikuvugisha, Imana igutangisha ikimenyetso igiriye ikuzo ryayo. Hanyuma nyuma yaho haraza kuba magnificat. Ariko nyuma yuko dukoze presentation turongera twakire Roho Mutagatifu, tugume muri uwo mwuka w'isengesho, hanyuma haze gusoza magnificat. Presentation y'ibihugu aho mwaturutse, si ngombwa kuvuga izina, uravuga akarere gusa. Edmonton, Canada. Bakaza neza. Suède murakaza neza. na Belgique murakaza neza. France murakaza neza. Amerika murakaza neza. England murakaza neza. Hollande murakaza neza. La Norvège murakaza neza. Belgique yavuzwe murakaza neza. Finland murakaza neza.
Suisse. Suisse. Suisse murakaza neza. Angleterre. Angleterre muhezagirwe. Rwanda. Denmark. Rwanda mugire umugisha. Denmark. Denmark muhezagirwe. Ottawa, Canada. Ottawa, Canada muragahorana umugisha. Amen. Namibia mwuzuzwe rwose ububasha bw'Imana. Tanzania mugabirwe n'ijuru. Canada. Yego Canada murakaza neza. South Africa. South Africa. South Africa murakaza neza mwese. South Africa. California, America. California Imana ibahezagire. Yego Imana ibaha umugisha. Arizona. Hello? Arizona Imana ibuzuze ngabire zayo. Indiana na Chicago impuhwe z'Imana zibagabire ingabire. Amen. Vancouver Imana ibasendereze. Amina. Twese rero aho muri mutega ibiganza byanyu mubirambure w'Imana n'ikimenyetso cyo gufungura umutima iyo bavuze ngo Roho Mutagatifu iyo bamwakira kenshi abantu bakunda gufunga amaso bakarambura ibiganza ni signe yerekana l'ouverture du cœur, ouverture intérieure. Ntutinye, ntugire ubwoba, Imana irakugabira ingabire irakuvugurura izo yaguhaye. Nimureke twongere twakire Roho Mutagatifu badushyire indirimbo y'isengesho buri wese asengera aho ari, buri wese ahamagara imbaraga yumva akeneye